musubize na none kandi nguhe ikaze kuri iyi channel. Uyu munsi na none tugiye guteka, tukaba tugiye kurebera hamwe ukuntu umuntu ashobora gutegura hamburger cyangwa se benshi banayita burger gusa wibereye mu rugo. Rero mu byo turi bukenere harimo utu tugati, none ukuntu dusa nk'aho twashishutse hejuru. Nabuze utugati twiza nakoresha, ntuguze mbona turumagaye cyane, hanyuma nshyiramo utuzi dukeya, maze atetse meza kugira ngo duse nk'aho tworoha. Niyo mpamvu mubona bimeze gutya, ariko nashyizemo duke cyane two kugira ngo worohe gusa bimfashe kuwuteka bumeze neza. Utungu turi murana ko ari udupiyese tune, murana ko utu tuban, utu tugati ni tune, hanyuma nakase na foromaje nkata uduce tune dutoya. Izi ngizi ni leti, abizi nazo ziryoshya cyane. Baga turakenera mayoneze, turakenera ndetse na margarine, turakenera ka black pepper nako kuza gukoresha ya nyama ibirimo hagati muri baga, ndakenera na tungurusumu nayo irajya mu nyama, hanyuma ndakenera ibitunguru by'umweru. Murabona ko nagiye nkata naho nakasemo utu layers tune, kwako ari ibitunguru ndi bushyiremo nyine muri ziriya baga ari tun arenye. Igitunguru gitukura n'ubundi cyo kuza gushyira muri izi nyama. Ibi ngibi ni inyanya, nazo nagiye nkatamo duto turazikoresha mu gushyira muri za baga. Utungutu ni twa kirida turi bukoreshe tuzifunga. Hanyuma mu gutangira rero, ndabanza ntunganye utu tugati. Ushobora kugakoresha ugakoreshereza aho ngaho utarinze kubanza kugateka, ariko njye ndabanza nuteke umwanya mutoya, ntabwo ari ibintu. Ni ukuwushyira ku muriro kugira ngo gusa use nk'aho uzana akantu kakabara cyangwa se agahumuro ka margarine, kuko utugati turadutekesha margarine. Ukagenda ukatamo uduce nyine kwa kundi uba uri buyifunge. Utu duce muri kubona nagiye nkatamo kabiri, nakoresheje umugati w'abantu ngo baba kuri regime, uba utarimo umunyu, utarimo n'isukari. Ariko kubera ko turi bukoreshe utuntu tw'uturungo twinshi n'ubundi tubiryoshya, nta kibazo biraba biryoshye. Hanyuma nkadusubiza ahandi rero twa tugati, nkate n'akandi gutyo gutyo nyine, nkagenda nkata kamwe kamwe. Uramutse uri ahantu ushobora kubona akagati keza, byaba ari byiza kurushaho. Akangaka nakabonye gasa nk'akumye nk'uko nabibabwiye. Uramutse ubonye akeza cyangwa se ubashije kuba ufite nka oven mu rugo ku buryo wakwikorera utugati, watwikorera bikarushaho kuryoha. Mu gutangira rero nk'uko nabibabwiye, turatangira duteka twa tugati, ariko ntabwo ari ukugateka ngo kashye cyane kundi, ni ukugira ngo kagire uburyohe bwa bleu-ban. Koresha ka bleu-ban gakeya, hanyuma ugashyiramo twa tugati rero. Ubonako ntetse runo ruhande ruri bubanze munsi runo rwo kubikaho, rwo ndi bubanze, hanyuma ku ituru ya kabiri ndahita nkora na turiya tundi tujya ahandi hejuru. Genda ubigenza gutya nyine kugira ngo tuno tugati tugende tunywa bwa buryohe bwa za bleu-ban. Ugateka ku muriro usa nkaho ari mwinshi, ariko nyine ukirinda gushiririza. Ushobora kugenda urebaho
turashaka ko ari buze kuza akabara gasa nkaho kijimye ho gakeye. Nako kakabara dushaka karimo karagenda kaza. Uramutse ufite grill cyangwa se hahandi botaho inyama hari utuntu botaho amanyama nyine agakoresho usanga abantu b'abasirimu bagiye bafite nko mu rugo, uramutse ugafite utu tugati wadushyira kuri grill. Nagabanya umuriro rero kugira ngo ntukureho, hanyuma nshyireho na ya turi ya kabiri ya twa tugati dusa nk'aho ari utwo gupfundikiza. Bagenda utu tugati ntusubiza hahandi twari twadushyize. Ubona ko nzanye twa tugati tundi. Hanyuma nkahita nshyiramo bleba. Kubera ko nari nakoresheje amazi mu kugira ngo twa tugati ntutere gusa nkaho tworoshye, na hano ndasa nk'uhashyira ku muriro ho gakeya kugira ngo hase nk'ahumuka. Biramfasha kugira ngo kano kagati gase nk'akumuka nyine kareke gusa nk'aho gatose cyane ahagana hejuru. Ubona ko kameze neza nta kibazo, ni tekinike nyine yo kwiyaranja kuko ntari nabashije kubona akagati kameze neza nk'uko mbishaka. Hanyuma rero natwo ndadushyira hahandi nashyize twa tugati tundi. Ikindi nanone bagiye kubabwira mu byo turi bukenera harimo n'amagi. Amagi niyo atuma izi nyama n'inyama ziseye z'inka zisanzwe, amagi niyo atuma zisa nk'aho zifata kuko turi buziteka ari nk'utubumbe. Hanyuma ndahita nshyiramo ka black pepper gake. Umunyu. Gerageza gukatamo dutoya cyane nyine kugira ngo bitaza kuba bibangamye. Ujye ubona harimo ibintu by'ibitunguru binini cyane. Dukoresha iki gusa igice kimwe, ikindi umuntu ashobora kugitekesha no mu bindi biryo. Hanyuma ukoresha na za tungurusumu. Nyuma
Mwe kumara gukata za tungurusumu neza rero nazo turazishyiramo hano. Ushobora gushyiramo n'ibindi birungo ushaka, ushobora gushyiramo nka sereri cyangwa mbese ibindi birungo ibyo ari byo byose bitewe n'ibyo ushaka. N'aya magi rero abiri hanyuma ukabivanga. N'amakoro tumaze kubivanga, tumara kuvanga za nyama neza rero tukagerageza kuzikatamo kane kugira ngo zise nk'aho ziza kuba zingana nubwo ari ukugereranya. Hanyuma buri gace rero nkakabumba neza kugira ngo haze kuvamo akanyama keza ko hagati muri baga yacu tugiye gukora. Urabona ko kenda kungana nk'ukuntu ya migati yacu ingana, muri kubona uko tuno tugati tungana. Gerageza nyine kugereranya ugakora n'utunyama twenda kungana nk'uko n'akagati kangana kugira ngo bitaza kuba bisumbana cyane. Hanyuma ugashyira ku ipanu. Nyuma rero yo gukora twa tunyama tukadukoramo amaforume, ubonye ko ntabwo nanashyizeho amavuta. Hanyuma rero ndagenda nshyiraho utuvuta dukeya nyine kugira ngo dushye neza tutari gufata ku ipanu. Hanyuma nyine ukaducanira ukagenda uducunga neza kugira ngo tuze gushya nta defo dufite. Hano kuko birushaho kugenda bifata umuriro niko biri kugenda mbese bigenda bishya gake gake. Wirinda guhita uhindura kugira ngo igahita isa nkaho idahita ishwanguka. Urarindiraho akanya gatoya ukabanza kubona yuko uruhande rumwe rumaze kumera neza bihagije. Gusa nanone ugomba kwitonda kugira ngo udashiririza ushiririza nyine ibiryo urumva ko ubyishe. Ndagenda rero mpindura nteke no ku rundi ruhande gake gake. Gisigaye ni ukugenda ucanira bihagije ku buryo iyi nyama iri bute neza ikanazana ibara ryiza dushaka. Komeza nyine ugenda uteka impande zombi. Za nyama rero muri kubona yuko tuzamaze gushya, turaba tuzishyizeho hano ariko wirinda gutinda cyane. Ubu ngubu ikintu tugiye guhita dukora ni uguteka agatunguru ho gato cyane, tuba dufatiye ipanu nta wundi mwanya uciyemo dushyireho bya bitunguru. Andi mavuta twongeraho ni ukubiteka kuri tuno tuvuta twasigaye duteka izi nyama. Bya bitunguru rero ndabyarura ngende mbishyira hano mu kantu.
zanyama rero. Tongera nzisubize ku muriroho gato cyane. Nayi nibagiwe ikintu cy'ingenzi cyane aricyo fromage. Nimukaje mwibagirwa nk'ukuntu nibagirwa mu gikoni. Shiraho fromage hejuru ya buri kanyama. Ubundi kuko nakagombye kuba nashyizeho I fromage bitarashya cyane ngo biransaba kongeraho margarine niyo ndi bujye nkoresha nshyireho hejuru kugira ngo aka ka fromage nako gashongereho hejuru Kandi bujye mbigenza rero ndi bujye mfata ifroma nimara gushonga se nkushyiraho hejuru uku nguko ibishyushye igenda nayo isa nkaho ishongesha cya fromage ho gake ariko ibi ngibi ni amakosa yuko nibagiwe wowe wabyibuka mbere yuko bishya ukaba wabyibutse kubikora neza nta kundi ni ugushyiraho fromage mbere y'uko za nyama zishya burundu nye icyo dushaka ni uko iyi fromage isa nkaho ishongaho gakeya Iyo umaze kubona byafashe ubushyuhe uku nguku iba itagihagaze cyane tukakurekera aho ngaho biba bihagije hanyuma ndakuraho umuriro ubundi Mumeze gutyo mu gihe aya mavuta agishyushye n'amavuta yashonze kuri blaba cheese yacu nayo ikaba yashyushye ya fromage muri kwibona ko yatangiye no gushonga ukuntu ariko uramutse ukunda baga itarimo fromage ubwo ushobora kubireka nyine kuyishyiramo icya mbere duheraho ni mayoneze genda ushyiraho gake cyane kuri buri kagati hanyuma ugakwizaho rero warangiza ugashyiraho bya bitunguru leti ni uku nguku iba imeze ugerageza kusa nk'uyihina hanyuma nayo ukayishyiraho tukurikizaho ya nyama yawe iri kumwe na fromage hanyuma n'urunyanya ushobora kubikora uko ushaka ukabanza inkinyanya hariya twashyize ibitunguru byose byaterwa n'uko ubishaka hanyuma ugahita ufunga
gahita ushyiramo kilda kugira ngo byose bigume hano. Ya mbere kabiri arangiye gahita ukomeza gutyo nyine ugakora n'iya kabiri n'iya gatatu gutyo.